Si ubwo ni uko nsuhuza. Mwah. Mfite ibibazo. Kise nese n'ibyo urimo kumbwira? None se ubu ngubu yameze amababa, yagurutse. None se ubu ngubu ngiye gakwege, umugabo wawe ni njyewe rwose uyatwaye aka kanya koko. Njyewe mfite ikibazo gikomeye cy'ihohoterwa, kandi ba mudugudu nabwo baba babyitayeho, ntabwo baba bumva umuntu. Mbese njanga nzi ko badahari. Mbwira, gira vuba. Undi, reka mubaze wa gakobwa we k'agashinzi, wageze mu nzu yanjye ute? Nitwa Makyu. Ma? Makyu. Umva nkubwire mata, njyewe reka mbanze nkubwize ukuri, ntabwo gashyari mu Aya mazi. Gakira, sinibuka n'izina rye. Ni gakwege. Gakwegeye, gakwego ni meza. Twumvikanye mabuja we. None se mabuja Arisa we, mbikore gute? Urukuko dekura. Abandi bareba. Batinze pe. Ese nakutaye kwicara imbere ngira ngo abantu barimo baraza, ibi ni ikira? Abantu batinze pe, kandi amasaha ari kwihuta. Noneho inteko ni gati kibaho, ndabona yiziyemo abana gusa. Yawe. Iyi ni inteko se ahubwo ko ari urukiko? Natwe twaje gutanga ibirego. Ibirego kandi? Use nkaho ufite ikihe kirego uyu mwaka? Aka se ubundi madamu nkamubaza, ubundi umugabo wawe ni ujya umuhaza ku buryo yirukanka mu bukobwa aza kurunguka n'abantu? Ubwo mbaze nkubwire rero, iyo iwanyu batarakwigishije ikinyabupfura, urava hano nyikwigishije. Ntabwo kuri Rinda akanwa landirodi kawe, umenye ibintu uvuga. Uri landirodi wanjye, umugabo wawe Wakabaye ubizi arambangamira. rero. Urabizi. Uzi uburyo bwiza bwo kubivugamo. Gira ikinyabupfura mu byo uvuga, urinde amagambo yawe. Aka kanya mbaye agashinzi kubera ko nkubwira amabi y'umugabo wawe. Uri agashinzi se ahubwo kuri agashimbare? Ndi kukubaza, wageze mu nzu yanjye ute? Mbese aka kanya wibagije mukuru wanjye ko ari we yishyura se? Hanyuma mukuru wawe agahurira he nawe? Ko ari we yishyura. Ibi bintu ndaza kubisubiramo nyuma y'ibi ngibi. Ahubwo turabisubiramo. Urasohokera mu nzu ku neza no ku nabi. Turabisubiramo. Ntabwo nabana n'inshinzi nk'ako. Bite se wowe? Bite? Ni byiza ko nawe uzaba uzunguka uhagarara, bimeze bite? Ahubwo se ndashaka. Shira wawe? Yego. Eee, ni wowe wigeze kuzana ka gasore k'akamaribobo nigeze kubona muza hano? Maribobo, ka gasore mwazanye, kariya gasore koko waba umeze nkawe, eh ubaza ariko. Uri kundakaza pe. Inzu nyisohokamo. Urayisohokamo se? Hari dani nkubamo. Ibyo ntabwo aricyo kibazo. Ikibazo ni umugabo. Ntabwo ikibazo ari amafaranga. Mwe mubona abantu barishakiye abasore b'abana bato, mwangiza mukaza kwishinza agashinzi nkawe ngo nagahagana. Ubwirwa n'iki ibyo abagana Agasore badahaga? k'akana gato, akagabo kariya ntabwo ari Umva, umugabo. akagabo ni so, urumva? Kariya ni akagabo. Wiyame. Ubundi abaye umugabo wambara ikabutura ku manywa. Atayambara si ibyo birakureba, ushinzwe kumenya ibyo yambara. Rero mu gihe atazi kuzirika kariya akaguru kaza kurunguruka, arungurutswa, yirungurutsa. Arunguruka se? Ubundi igihe ko Umunsi nari namumennyeho mwohereje. amazi ashyushye, ubwo bwiza uvuga uzabuka. Ngaho uzamumererega, ndabizi ko muba mumubeshyira, ahubwo nishya ngiye ko namwohereje ngo aze kwishyuza, nigeze mubwira ngo aze kukurungura? Yishyuriza muri dushe ku buryo azi umuntu yambaye ubusa. Ibyo byose ndabizi ko ari ukumubeshyererega, ndabizi Waje neza. gukora icyaha niba ari ukumubeshyera, kariya kagabo kawe ndakemeza ibyo ndi bugakorere. Ariko akagabo kagabo ibiki? Iryo ni ishyari riba ribaze. Yo, ishyari ko kugira kariya kantu. Atari ishyari se. Kareka sinanakemera. Icara ko kameze. None se wowe kuza ukururana umwana mu nteko, umwana yagize ate? Ndeka ari ndeka, ndeka pe, ndeka. Ubu ngubu numiwe, numiwe. Nagenze. Numiwe, mbega akagabo! Mbega wareba uko kareshya, wareba uko kangana. Hebebebebebebebe. None se kakugize gate? Kigize imfizi y'akarere. Usanga ari nk'ako nzi hari. Mwana nyagasani, mbega akagabo! Waje nawe. Do do do, kangeza aha. None se wambwiye kakugize gate nyine? Uciye aha. Uciye aha, uciye aha, unyuza aha. Nyine mbwira ako kagabo Ari kakugize mbabarira, gate. mbabarira, ahubwo mumbwire umuyobozi ageze he? Turamutegereje, natwe turamurindiriye. Katagukorana na kakandi. Kameje ntumbaze n'icyo kabashukisha. Wereka nkuyoborere, maze nyemure n'ibyo mfite ahangaha. Se si ukuri sore nka buriya n'ubu mba mbona ntazi pe. Mbwira burya, bite? Ni chéri wawe se urya? Ntabwo nzi ko ari chéri wawe, ni ukuri. Sorry, ni umugabo wawe ahari, simbizi. Ese ubwo azi kuri kuvuga ayo magambo? Inde? We nka boss wawe azi Boss kuri kuvuga wanjye? Cyane. Bagutije inzu wowe n'umugabo wawe? Uriya boss wanjye si wanjye, ibaze ariko. Inde wanije inzu? Ntabwo ubizi se? Yakubwiye ko hano ari iwe? Ubuse ninjye nasanga nabyo birimo? Injira urebe, baburetse gato madamu. Mwese ndabasuhuza, abaturage batuye akagari kacu, muri aho? Muraho neza, muyobozi. Ndabashimira kuko mwazindutse. Ngewe nakerewe kuko ku kagari habaye ibibazo byinshi, hanyuma ndakererwa. Ubwo rero mbiseguyeho, nubwo nakere ngo mukagira, ariko mbiseguyeho rwose, munyihanganire. Kambe nicaye, nubwo hari ibindi bibazo, ariko nta kibazo, turabisangira kandi turanabicoca kuko akagari ko ari akacu. Se nababazaga, ni muri ino minsi se muri karitsiye Yangirwagabo amakuru yawe gusa? Iraje wirirwa uratarara. Muri aho ko mwakerewe se? Abaturage muraho neza? Abaturage barahari, twakerewe. Mukomere cyane. Giti kabanze nsuhuza umugore wanjye. Banza musuhuze. Madamu, mba ngomba kumusuhuza. Madamu, ko wazindutse, ko utambwiye ngo tuzane? Ya, igenda. Namushe katsu yampaye inka, karabaye. Abaturage ko mbona batakwiyumvamo? Yewe muyobozi, se ugira ngo si rwa rwango rw'abaturage ugira ngo baba badufitiye kubera yuko Nuko ubwo mwakerewe rero, mwasanze ibiganiro bya mbere byatambutse, kandi uriya bakuru bavuze ngo udahari igiti ntabwo kimugwira. Oya, nta kibazo. Burya se ugira Bakerewe. ngo icyo giti kutugwira, ubundi ugira ngo buriya igiti kikugwiriye n'amenyo ntiyakukamo. Kuko ibintu bakubwira batumije rimwe, kabiri, gatatu, boss wawe ari he? Rimwe, kabiri, gatatu. Boss wawe twajya mu muriro amatwi. Boss wanjye, boss wanjye se kajya gasore se ntabwo reba rero, nushaka rero ntabwo ari boss wanjye, sibyo? Kariya gasore ni akamaribobo. Amasaha rero yacu twakire, kandi amasaha yacu yadushiranye. Umwanya ugiye gukurikiraho ni umwanya mwe mwitabiriye inteko, buri muntu akatubwira icyifuzo cyiwe cyangwa se igitekerezo cyiwe, cyangwa se n'ufite ikibazo mu rugo iwe nawe akakitugezaho. Uriya mukobwa w'inyuma ari uri gusaba ijambo cyane, ashyira n'urutoki hejuru, umwanya niwe. Mukobwa, haguruka utugezeho ikibazo cyawe. Murakoze muyobozi. Ngewe ikibazo nari mfite ni landlord wacu witwa Gakwege uhora yanzengereje. Aha muyobozi, se umvise rakimana rwa rwango nakubwira, urwango narimo nkubwira. Watetse. Sanga bihera se rakimana, sanga bihera. Byateka amajambo. Ujute se, ujute. Mfitanye nawe ikibazo. Barakuzi, ceceka. Rero muyobozi, reka manze nkubwira, dufite abantu mu nzu zacu nyine, mu nzu yanjye, urabizi ko nsigaye mfite igipangu hano hepfo, baratuzengereje. Ubu agiye kuzana ibibazo ambeshye, araza avuge ngo namurungurutse. Namurungurukiye hehe? Ibyo njye Bazi ibyo kandi bazi. Gakwege, ucecetse, umwanya n'uwavuga ikibazo cyiwe, nawe tuzi ko uwo umwanya uvuga icyo kibazo cyawe. Twakwakiriye, mukobwa. Data muyobozi, uyu mugabo ngo ni Gakwege ahora aza mu rugo ngo kunyishyuza, yitwaje nyine ngo aje kunyishyuza ngo amafaranga y'inzu. Ubwo n'abandi Si muri inzu zacu se? Nishyura buri munsi se? N'abandi muri douche ngaho ari kundunguruka buri munsi, baza abyuka aje kundunguruka ngiye muri douche. Urumva aramuhotera, mfite ubwoba ko Ariko muyobozi, tutagiye kubeshya, aka ni akarunguruka gafite iki? Gafite iki umugore wanjye se adafite? Ubuse naba ngiye kurunguruka iki? Barakuzi. Ahubwo njye hari n'igihe uzaza ngo umene amazi ashyushye niba utanabizi. Akubwiye gukora agasore ni akamaribobo, ntabwo ari boss wanjye. Akahe kamaribobo? Twamutije geto kugira ngo agire uko yigenza. Ziriya maribobo. Niba uri n'umukozi uryamana nawe? Njyewe ndeba uko ngana, ntabwo naryamana kariya gasore kamwazanye. Reka reka reka, ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Turabizi, abakozi mufubira ba boss wanjye. Rero Ntabwo ndagushaka. ntongere kunkoraho. Kandi ifate. ikindi cya kabiri. Ifate, urumva? Ifate. Ese undi ko nzana- Ntiwongere kunkoraho. Babaretse gatoya, uri kuvuga ngo nzana nawe, ntabwo ari nawe wari uhari. Wahasanze? Rero. Ndi kubona wafushye. Navuye ngo ngiye kariya gasurubende kawe pembeni, ntawe ukora nakitesha. Chérie, utakiteza se? Banza undebare, ndeba. None se kangu? Ndeba uko nsi, ntabwo nakiteza kariya Uricuza. gasurubende. Uricuza. Muyobozi, mfite ikibazo, mfite ni ukuri kw'Imana. Uyu mugabo aranzengereje, amereye nabi, angeze ahangaha. Njye mubare mukemure icyo kibazo. Muyobozi, nawe wumva Mwakoze. ukuntu avuga, ubikemure nk'umuntu w'umugabo. Ese wacecetse ubundi ukagabanya amagambo? Gakwege, ngaho tugaha umwanya. Ubundi Ngaho ubu nawe. umugabo wambaye Madamu aravuze ngo ikabutura. Gakwege, tugaha umwanya, ngaho isobanure twumve nawe ikibazo cyawe. Njye nta kibazo mfite, ahubwo njye ndi kwiregura, bari kumbeshya. Ese ariregura, yiregura iki? Wasanga n'ubu afite ikibazo kimwe nk'icyanjye, urahazi. Si kandi uyu nguyu waje twanze ko ari inshuti, uyu mudamu ni inshuti y'umugore wawe, sibyo? Ndi inshuti y'umugore wawe iki? Ndi inshuti y'umugore wawe iki? Uyobozi, urebe atangiye gukuramo ikintu yari yambaye mu mutwe, sibyo? Uyu mubyeyi nawe twumve icyifuzo cyiwe cyangwa se Muyobozi, ikibazo kimugoye ku mutima. Umwanya ni uwawe. Ubu ndeba mfite agahinda, mfite intimba, ndababaye, ndababaye cyane. Ntureba uyu mwana? Uyu mwana uramureba? Ndi kumubona. Urareba uko angana uko? Cyane, namubonye. Ngo ni gake yarya, sinibuka n'izina rye. Ni Gakwege. Kwegeye gakwego ni mwiza. Madamu, uraba Ese reka nkubwire, wa mugore we. Yeee! Nkubwire, umva, ceceka nkubwire, utazana ibyo bintu by'umujinya wawe hano. Naba muremure, naba Mube turebe, mube turebe, mube turebe. Ari udatuma ubucuti bwacu. Udatuma nguhindurira igikara ahangaha. Byicuza, utongera kunkoraho ukazabyicuza. Ariko uzi ko musigaye barabahaye intebe da? Kagira inkuru, utongera kunkoraho ukazabyicuza. Umva ko, umva, utongera kunkoraho ukazabyicuza, nabikubwiye. Ariko erega uri mwiza, ndabibona, ariko ubwiza ntabwo bukora. Uri mwiza we. Abeza nibo bipfusha ubusa. Utongera kunkoraho ukazicuza. Ka gasurubende mwazanye, umva ko Mana- Nadia. Hagarara aho ngaho, hagarara, utongera kunkoraho. Nadia. Iki va mu nzira ziriya. Ntabwo waje. Naje. Uraho. Ni wowe nari nkeneye. Mva, uyu mukobwa ni nde? Madamu, ujya kubwira ko ishyari abagore bamfite. Kare kare uvuga ngo akagabo ngo kazengereje kagize, kumbe bavugaga umugabo wanjye. Umugabo wawe? Naringa Ni akagabo. Naringa cy'inshuti z'abagore. Ishyari Hindukira umurebe. Ishyari gusa. Urabona abaye iki umugabo wanjye? Abaye iki? Imboga ari nkazi. Nze kukuganiriza, naho kumbe ufite ishyari rikugeze mu musatsi. Ariko babivuze. Mwe muretse gatoya. Nta isoni ugira. Mwe muretse. Umva, naguhindura umukara ubu ngubu. Hano Ubu tuvugana. Hano ni mu nteko, hano ni mu nteko, mujye muhana umwanya. Utagira n'ubwo. Hano ni mu Abagore nteko. b'iminsi n'abakobwa b'iminsi ni ishyari. Ngo wampindura iki? Ubu mwararebye mubona muri iyi karitsiye yose umugabo wanjye niwe. Ngaho ngaho hano, ngaho ngaho hano. Ariko namwe Ari murebe buri ndakwinginze, mugore wese uvuze ntuzagurire isukari hejuru y'umwana wanjye. Ndakurase nyine, Hejuru y'umwana winkoraho. wanjye. Ndakurase nyine. Mwe muretse. Utanongera no kugerageza kunkoraho, Umwana nkakwereka uko wanjye. zambara. Ku mwana wanjye. Nanjye ku mugabo Mwe wanjye muretse, mwe rero muretse. bagenda baba ibirirwa basambana, Ariko babatera abagore inda. mwabayemo. Abagore mwabaye dute? Ahubwo abagore mwabaye mute? Ari wari inshuti yanjye. Ahubwo nawe wari inshuti yanjye, ndakubonye, Mwe ntabwo gusakuza, nari mutuze, iryo shyari. mutuze. Bawicaye gatoya, bawicaye, Keretse bawicaye. turicara kimwe. Baba wicaye. Aka kagore, umva. Noneho Umugore wanjye ucecetse. arakwemeza we, izo shyari muba mumfitiye. Gakwege, nawe uretse gatoya. Umugore wanjye do. Gakwege, uretse wisakuza mu nteko. Reka we n'uyu mugabo nawe utagize icyo avuga, we mu nteko. Ubuyobozi, hari ibintu ngiye bintera Gakwege, umugongo. turaguha umwanya. Ako Gakwege, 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 baramubaza. Ese nk'ibyo baramubaza? Uyu Mbese aba mugabo- njyewe aba uyu bantu ni bose inshuti baramubeshya? yanjye. Uyu ni inshuti uno Yewe, muhungu. barazi. Uno muhungu ni inshuti yanjye. Ese Nyine baramubaza. Umugabo wanjye niwe wenyine Uhita uvuga ngo utemba ni muri inshuti karitsiye yawe. cyangwa niwe Ajya mugabo gutera inda wenyine? uyu mwana, twahanye umwanya nawe uburyo Mbese- twabipanze twese tuza tureba. Ahubwo niwe mugabo uba muri karitsiye wenyine. Ahubwo Niwe se munyamara. intuza agira njye ntayo ngira? Sibyo. Ko atari njye ubikora? Ko Ko njye mutamvuga, iyo agira njye ntayo ngira ra? Muyobo, utu dukobwa ni uturaya. Ngo nanjye ngo hari ahandi. Mwe mucecetse rero. Guruka wihanganye mu cyubahiro cyawe, utugezeho ikibazo cyawe tucyakire. Umwanya ni uwawe, haguruka ihangane. Murakoze muyobozi, ntabwo byoroshye nubwo mubona dutera hejuru, ariko ibintu biba bibabaje pe, kubona umwana nk'uyu, uyu uruhinja, eh? Akagabo nk'aka kamutera inda, ubu umwana wanjye aratwite. Umukozi se? Nari muzi nanjye ntabwo. Yamenya ate se nyine? Urumva yamenya ate? Njye ntabwo njya mpura Umutwe warwaje birahagije, ceceka aho ngaho. Mabuja, byagenze bite se? Iki? Uyu niwe mabuja tuziranye. Niwo mabuja muziranye? Njyewe uraje uzambone. Uyu ni umugore wa boss. Uzambone. Boss se wuhe? Ndaje. Boss wuhe? Iki? Mwebwe. Chéri, munjugunyiye hanze. Utangwa ukazabyicuza nyamukuru. Inde ubyicuza? Utankora madamu, utankora. Mbabarira. Ukazabyicuza. Iyi ngiyi. Utankora ukaza. Umwana nk'uyu, aka kagabo aka kanterera umwana inda, ubu rero umwana aratwite. Inda se waramupimishije? Wamupimiye mu nda se ubona ko inda ari Umwana iyanjye? yakubeshyera. Warawipimye ubona ko ari iyanjye se? Mwaba dufashe ntongera gusarira hano rwose, dufashe. Arabeshya ni muyobozi, arabeshya madamu, narakubwiye ngo bazagusenyera. Uyu mugabo bamufunge rwose, bamufunge barenganura abana. Nari nakwihoreye, none urongeye, none urongeye. Umva mwashenye munde ko umva muzabyibuha. Ndaye niwe uzajya. Izabasaba Polisi. polisi. Umva tubishyireho intego, polisi muzabe. Ihute uyizane. Yego mwana. Mbese mabuja, amakuru y'iminsi? Birebire wa mukobwa we, ndaje none. Boss ari hehe se? Boss nawe undi niwe Nawe twe wacu. twavuganye ngo araza none, sinzi aho amusanze. Araza ryari? Simbizi sha. Mana, ndamukumbuye, uzi ukuntu adusetse. Mbese uriya mukobwa ni nde ubundi? Ni indaya aho ngaho, si uba ubona nyine ashobotse. Cyangwa N'iwabo se baramunaniye, ni karibu rero. Reka njyewe n'ishyari ryanyu nta nubwo nanaryishimiye. Nubwo turi inshuti ariko arafungwa. Nigendere rwose, ni ukuri. Ibyo bintu bazanye byo Iyi mishyari ica ayo ukuri. Genda, nimugende iyo mujya. Ariko mwe urareba. Reka mbanze. Njyewe rero. Wakoze cyane mu nzu.